jewe ntagaze imbere ye yarambwiye ngo uzi icyo ndi cyashaka gusa naho ngo yaramaze kumukura amenyo mabiri yo hasi yaramubwiye ngo uzi icyo ndi cyo mwereka mu yarambaze umba yagize ikiremba abapolisi twajyaga kuburana bahari bakajya bavuga ati mfate twarakubonye aho wamugaramye koroneri yafashe icyuma cya bayoneti ya gisirikare icyo cyuma ntibakigaragaza mu manza ntibakigaragazaga kandi na koroneri ntibamuvugaga niwe waje kumwifatira ubwe umurenge ni Ntongwe umudugudu kaba Nyamiramo. Ikibazo mfite ni umusirikare wanteraguye ibyuma Kagari Nyakabuye ariko nkaba mbina Muhanga umurenge ni Ntongwe. Zeru karindwi umunani kabiri gatanu gatanu kane icyenda 0 6. Yewe nari mfite akazi umugabo bita Vince ufite akaba yaramuke kandi Muhanga nkora kwiza mu byo ku muhanda nshinzwe gusaka abantu binjira haza hinjiramo abagabo babiri n'abakobwa babiri mu masaha 8 araza arambwira ngo ni umusirikare w'imbari we yambwiye abasirikare b'imbari ntabwo twabajyaga tubasaka tuba tuzi ko bashinzwe umutekano bakundaga kuzamo aho ngaho ndabareka barinjira arambwira ko ngo ntabwo bajya mu kabari bo barigira kuryama hashize iminota nka 15 umukobwa umwe bita Kirere yasohotse yiruka ajya gutabaza nyirakabari we Vince ahagaze ku marembo ati umukobwa ati baramwishe twari turi kumwe abaraje yirukanka bose barambwira ati tugiye gutabara abantu bari gukubitira amahane tugezemo jewe ntagaze imbere ye yarambwiye ngo uzi icyo ndi cyashaka gusa naho ngo yaramaze kumukura amenyo mabiri yo hasi yaramubwiye ngo uzi icyo ndi cyo mwereka mu yarambaze umba yagize ikiremba nabibwiye undi mugabo mukorana arambwira ngo ibyo bintu bye birimo amanyanga aba bantu bose ba Muhanga bari hano niba bavuga ko ngesha daracyo umusirikare atambagaguye bazagira ikibazo cyanjye kimwe ibyo se wabikoze nk'iki amaze kuvuga igihugu twaraburana n'ikigo rwa gisirikare w'inyamirambo twaraburanye bamukatira imyaka 3 bamuca na miliyoni 7,205 sindishyize akababa ukuntu yari yangize batanze ya minsi 30 uko yangize minsi 30 ishize yarajuriye arangije bahita bamugira umwere abatanga bahamya banjye ngo baranyura cyewe nkabaza n'urwego rwa gisirikare koroneri Tadeyo ubwe koroneri n'ubu ndacyamuva niyo waje kumwifatira ubwe na patrouille ya gisirikare za polisi zari zayoboraga 2018 ibyo nkunda byose byari hanze nta byabaga urabibona aho ngaho imitsi yose ya Benanduzi yarayiciye abapolisi twajyaga kuburana bahari bakajya bavuga ati mfate twarakubonye aho wamugaramye koroneri yafashe icyuma cya bayoneti ya gisirikare icyo cyuma ntibakigaragaza mu manza ntibakigaragazaga kandi na koroneri ntibamuvugaga niwe waje kumwifatira ubwe yaramufashe uko nabyumva wenda uretse ko nari namaze gupfa uko nabyumvaraga barahunga baravuze ngo yaramubwiye ngo wakigabo we urashaka iki abona ngo asa n'aho yambaye sivile yahise akuramo ko pistola amukubise mu mutwe abona guhita yicara hasi haza n'urwego rwa gisirikare barenganya umuntu gute urukiko rw'ikirenga rijyanaye
2018 mu matariki 18 mahonga, ariko kugeza na n'ubu agiye gushira imyaka 2. kwezi tariki 14 kwa 11 2018. Kugeza na n'ubu njyayo buri munsi bambwira ngo tuzagusubiza ibintu birenzemo imyaka 2. Si umuntu ubwo yagize gutya nta kintu kigira, ntacyo nakimarira, sinzatunga umuntu utari umusirikare. Banambwiye kuzajya kwa perezida wa repubulika, bananyobora n'inzara aravuga ati ariko reka mbanze nyine aha batumwe. Aba bantu bose mubabaza, harimo n'abayobozi b'abantu bamwe barabizi ikibazo cyane, ariko ko babazi ko ari umusirikare ngo yajya abwira abantu abibwiye garafure batabizi ko ari umusirikare, amubwira nta muntu ngo nzamwica burundu. urwo rwego rw'umuvunyi ntacyo rwagikoraho ubu, ntacyo rwagikoraho. none ko batansubiza ibintu bigiye kumara imyaka. Tuzagufasha kwibutsa buri munsi njyewe no mu gitondo aravuye nanjye nzajyayo kugira ngo urubanza rwawe ruzaburanishwe. Hari igihe dutegereje kugira ngo nyakubahwa perezida w'urukiko ubujurire azatanga igisubizo kuri ibaruwa bamwandikiye ku 14/11/2018. icyo gisubizo nikiboneka ntikigushimishe azaba ariho wandikira urwego rw'umuvunyi, ariko tuzagufasha kwibutsa nyakubahwa perezida w'urukiko rw'ubujurire ikibazo cyawe. Ahubwo uyu musirikare mwajyanye ikibazo muhe mwaka umusirikare ngo yitwa Nyandwi Isayi, ni muhe mwaka se yaguteye ibyuma? 2018. Wahise ujya kumureka 2018. Tuzagufasha kwibutsa kwa perezida w'urukiko rw'ubujurire ikibazo cyawe, ariko ntacyo twebwe twagikoraho mbere y'uko we agifataho umwanzuro. Namara kugifataho umwanzuro ugushimishe, uzaba ufite iminsi itarenga 30 kugira ngo wandike urwego rw'umuvunyi rusaba ko rusuzuma imanza waburanye kugira ngo urenganurwe, kugira ngo rube rwasubiye urwa nyuma baciwe mu mizi kugira ngo rwongere ruburanishwe. Icyo gihe rero ntabwo kiragera.